Mwongeye kwirwa neza nshuti bakunze mudukurikiye. Iyi ni Nyampinga TV, njya tubanye mu kiganiro nitwa Umuhoza Fabiola. Uyu munsi rero nabateguriye ukuntu mwakwita ku misatsi icika cyangwa se umusatsi unanutse ku mutwe. Birashoboka yuko wowe unkurikiye mu kiganiro ushobora kuba ufite umusatsi ucika cyangwa se unanutse. Uyu munsi rero naguteguriye ukuntu wabikora neza bikagenda neza. Ntujye kureba Nyampinga TV, ndaje tubane mu kanya gato. Dore uko wakwita ku musatsi unanutse kandi ucika, ukabasha kugarura ubuzima ukongera ugasa neza. Umusatsi unanutse kandi ucika, usokoza ukajya mu gisokozo ntukure, ukaguma hahandi uri. Hari uburyo bwinshi wawufatamo umusatsi ukongera ugakura ugasa neza, ntuzongere gucika. Kandi murabizi ko iyo umuntu afite umusatsi mwiza w'umukobwa aba agaragara neza, aba asa neza cyane. Niba nawe rero udukurikiye ufite ibibazo by'iyi misatsi inanutse, hari uburyo bwinshi wakoresha kugira ngo umusatsi wawe ubashe gusa neza bikanagufasha. Icya mbere, mbere yo koga mu mutwe, ujye ubanza ufate amavuta ya elayo, ufate ibiyiko 2 usige mu mutwe, cyangwa se bitewe n'uko umusatsi wawe ungana urenzeho usige mu mutwe hose. Numara gusiga mu mutwe utegereze byibura iminota 10 na 15 ubone kongera koga mu mutwe, byibura nka 3 mu cyumweru. Nubikora 3 mu cyumweru uzabona impinduka z'umusatsi. Ikindi cya kabiri nacyo cyagufasha kugira ngo umusatsi wawe ubashe gusa neza n'igi n'ubuki. Ufata ikiyiko cy'ubuki ugafata n'igi ugakoroga, wamara gukoroga ugasiga nabyo mu mutwe hose. Wamara gusigamo ugasa nk'umasa nyine, ugasa nk'umasa. Wamara kumasa nabwo utegereza iminota 10 cyangwa 15, ubundi ugashyushya amazi y'akazuyaze ukakarabamo. Nabyo ubikora byibura 3 mu cyumweru kugira ngo bibashe kugenda neza. Icya gatatu ni ukoresha masike ya avoka. Masike ya avoka ni igipondo cya avoka. Iyo uguze avoka isa neza kandi ihiye, n'umusatsi wabasha gusa neza. Ugafata avoka ukayiponda bigafata, ubundi nabyo ugafata iyo voka ugasiga mu mutwe. Wamara gusiga mu mutwe, iyo usigamo gahoro gahoro nyine ugasa nk'umasa, bya utegereza iminota 35 na 40. Iyo utegereje iyo minota, nabwo ushyushya amazi y'akazuyaze ugakarabishamo gahoro gahoro nyine, nawe ugakarabamo usa nk'umasa, nta kibazo. Ubundi buryo bwa kane rero wakoresha kugira ngo umusatsi wawe ubashe gusa neza ni ukumesamo inshuro nyinshi. Ukamesamo inshuro nyinshi, warangiza ukahanaguramo na eswime neza ku buryo nta mazi ari busigaremo. Warangiza ugafata coconut oil ibiyiko 2, ugafata n'andi bita olive oil akayiko kamwe, ubundi ukabivanga, ubundi ho nyine ugasigamo bisanzwe. Icyo nacyo ni ikintu cyagufasha kugira ngo umusatsi wawe ubashe gusa neza, unakure ndetse unabyibuhe. Reka ikiganiro cy'uyu munsi rero tugihinira ahangaha. Nshimira mwe mwese mwabanye nanjye mu kiganiro, kandi nanashimira mwe mwakoze subscribe, nanibutsa abatarakora subscribe ko mwanyarukira kuri channel YouTube yacu ni Nyampinga TV, ukareba ahanditse subscribe ugakirikaho, ukareba no ku nzogera byegeranye naho ugakirikaho, kugira ngo ibiganiro byacu bitazagucika by'ubutaha.